tugiye kubasuhuza abakurikiye iyi Iwacu TV. Nkuko bisanzwe iki ni ikiganiro Knowledge Link, ni Made in Rwanda Expo Time. Uyu munsi tubafitiye umutumirwa kugira ngo atangire atwibwira, atubwira ibyo bakora, atubwira n'impamvu yaje muri Made in Rwanda Expo. Murakoze kunyakira, tukaba twaraje kwitabira Expo ya Made in Rwanda kumurika ibikorwa mu mugano, intebe, utubati, ibitanda. Tukaba kampani yacu ikaba yitwa Ibyiza Bambu. None rero nagira ngo musobanurire Abanyarwanda Ibyiza Bambu, izo ntebe mukora, utwo tubati mukora, dukoze mu ki, kubera iki ubundi mwahisemo kuza kwitabira Made in Rwanda? Murakoze kunyakira kuri televiziyo. Tukaba twaritabiriye no mu kagurishwa, tuje kumurika ibintu bijyanye n'intebe zikozwe mu mugano, ibitanda n'amabaro n'amatara. Noneho kampani yacu yitwa Ibyiza Bambu. None umuntu ashobora kwibaza ati, ibi bintu byanyu mukora, izo ntebe, ibyo bitanda, ni he byakoreshwa? Si umuntu yabishyira mu rugo, yabishyira muri hoteli? Mwasobanurira Abanyarwanda neza impamvu ibyo bintu byanyu byaje muri Made in Rwanda n'ahantu bishobora gukoreshwa, kugira ngo atazabaho kwibeshya wenda bakabikoresha aho bitagomba gukoreshwa. Ushobora kubikoresha mu rugo cyangwa mu mahoteli, mu tubari, byose birahari, nta kibazo n'umugano. Niyo mpamvu baje muri Made in Rwanda kugira ngo abantu babimenye. Abantu benshi ntabwo bari babizi, barabikunze cyane. Ndi kwibaza, izi ntebe zanyu ntabwo namenye ibintu zikozemo, ariko ni mwebwe mwo gusobanurira Abanyarwanda, mukabasobanurira icyo bikozemo, agashya mwazanye, itandukaniro riri hagati y'izo ntebe zanyu n'izi ntebe zisanzwe abantu bakoresha, zituma bagomba kugura izo zanyu kurusha izo ngizo? Akarusho gafite izi ntebe zacu, ziba zikoze mu mugano kandi zirakomera, ziraramba, kandi umugano wonye dukoresha, kandi niwo mutwetu yikorera zivuye hano mu Rwanda. None nagira ngo ubwire Abanyarwanda, umuntu ashatse kumenya ibikorwa byanyu neza, ashatse kubahahira se cyangwa kuba yakomeza kubateza imbere, yabasanga he? Mubamenyeshe ko bababona. Tukaba dukorera i Masakare, ukigera muri gare Remera, imodoka za gare zihagarara z'i Remera. Uhageze utaragera ku murenge neza, biregeranye, niho dukorera, nta kibazo barafite. Nk'uko mubyumvishe rero, muri Ibyiza Bambu bafite intebe, ibitanda ndetse n'amatara bikoze mu mugano. Mwumvishe n'aho mushobora kubasanga muri Expo Time kuri Knowledge Link. Dusura amasitandi atandukanye, tukagirana n'abantu ibiganiro, tukababaza ibyo bakora n'impamvu bitabiriye Made in Rwanda. Iki cyari ikiganiro Knowledge Link ku Iwacu TV. Ibyacu ni akagaruka.